Ese waba urambiwe kubyuka unaniwe cyane birenze igihe warunaniwe ujya kuryama? Ese byaba bisa nk'aho kuryama neza mu ijoro bisa n'inzozi kuri wowe kurenza ahubwo agace gatoya k'inzozi wagira? Nimba ujya ugira ibibazo mu gusinzira ndetse bigorana kuba wagumye usinziriye bukarinda bucya, amahirwe ahari ni uko bishobora kuba biterwa n'ibyo ukora ubwawe cyangwa se hakaba ibyo udakora ubundi bigatuma ugira ibibazo mu gusinzira. Nimba rero ukora kimwe muri ibi bintu bituma umuntu adasinzira tugiye kuvugaho, kubyirinda byatuma usinzira neza ndetse ukabyuka nta kibazo. Byose mubikurikira kuri Psychology for Better Life, naho njyewe wabibakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire Jean-Claude, mbaye ikaze. Mu bintu abantu bakora bigatuma bagira ibibazo mu gusinzira harimo gukora siporo mu masaha y'ijoro. Ubundi iyo turyamye temperature y'umubiri ndetse n'ikigero umutima utereraho biragabanuka. Iyo rero dukoze siporo mu gihe cy'ijoro bizamura ibyo byombi tuvuze. Iyo temperature izamutse ndetse n'ikigero umutima utereraho kikazamuka cyane, bihindura imikorere y'ihererekanyamakuru mu bwonko, bigatuma mu gihe umuntu aryamye bigorana kubona ibitotsi, gusinzira bikanga. Aha biba byiza rero iyo umuntu agerageje gukora siporo mu gihe cya mu gitondo ndetse burya no mu masaha ya saa sita birashoboka cyane ko umuntu yajya muri gym. Burya kunywa inzoga igihe cyo kuryama nabyo si byiza kuko bituma umuntu adasinzira neza. Abakunzi b'agacupa bavuga ko areka mucyura buhoro bakabyitwaza bigatuma igihe cyose bumva bagafata. Gusa icyo twamenya kuko ingaruka za mbere zibanza z'inzoga ni ugutuza no kumva umuntu yumva anezerewe, yumva nta kibazo afite. Gusa inzoga zihindura ibice byose byo gusinzira ku buryo hari aho bigera gusinzira bikanga, cyane cyane igice cya REM sleep ari cyo inzozi ziberamo. Ku bantu banywa inzoga mbere yo kuryama, iyo bigeze muri iki gice cya REM sleep gusinzira biranga bikananirana. Ha handi umuntu yumva ashatse kujya koga kandi iyo byageze ku guhita ujya koga ibitotsi bihita bigenda burundu. Biba byiza kugabanya inzoga rero cyane cyane igihe cya nimugoroba bizagufasha. Ikintu cya gatatu gituma umuntu adasinzira ni temperature y'icyumba araramo. Burya ubushyuhe cyangwa ubukonje buri mu cyumba uraramo nabyo bigira uruhare ku kuba wasinzira cyangwa se ntusinzire. Inzobere zivuga ko umuntu byibuza basabwa kuryama ahantu hafite degre Celsius hagati ya 65 na 72 mu gihe cy'ijoro. Ibi ni ukubera ko umubiri ukenera kuba ukonje neza biringaniye mu ijoro kugira ngo ube umerewe neza mu gihe usinziriye. Ibi rero ntibyakunda mu gihe mu cyumba uryamyemo hashyushye, gusa nanone ubukonje bwinshi nabwo butuma uhita wicura vuba. Ikintu cya kane gituma umuntu adasinzira neza ni imihangayiko ndetse no kudatuza, nabyo bituma umuntu adasinzira. Burya impamvu yihishe inyuma y'indwara y'agahe gato yo gusinzira irangwa no kubyuka kare cyane bitewe no kubura ibitotsi ariyo short term insomnia ni imihangayiko umuntu aba yifitiye. Mu by'ukuri byinshi twirirwamo mu kazi kacu ka buri munsi hari byinshi biducanga, bimwe tukabibonera ibisubizo ibindi tukabura icyo twabikoraho. Rero iyo tugeze mu buriri dutangira gusubiza amaso inyuma tugatekereza ku byo twaciyemo. Gusa ku bantu bamwe birabagora kwita ku byagenze neza ahubwo bakitekerereza ku byagenze nabi, ibyo rero nibyo bituma benshi babura ibitotsi usinzira bikanga. Gusa icyiza hari uburyo wahangana n'ibi ukabicamo neza nta mpungenge. Fata urupapuro wandike ibintu byagenze nabi bikagutera impungenge mbere yo kuryama, ndetse ku ruhande wandike n'ibintu bike byiza wishimiye bikagutera umunezero. Bino bizatuma utabigarukaho mu gihe wamaze kuryama kandi nawe uzabishyireho umutima kutagomba kubigarukaho. Ikindi nimba utangiye kumva udatuje muri wowe kandi wamaze kuryama, ni byiza ko wabyuka utakije amatara ukajya mu kindi cyumba gituje hatarimo urumuri ukitekerezaho. Bino bizakuraho uko kudatuza ndetse bigufashe kwiremamo amahoro yo mu mutima, ubundi nibirangira wumve utuje ugaruke kuryama wumva utekanye. Ni byiza kandi ku buzima bwawe ubumenyereza meditasi kuko bigenda bigufasha guca mu mihangayiko ugenda ugira. Burya si ngombwa kuba uri inzobere mu bya yogi cyangwa se meditasi buriya iminota 10 irahagije wenda ugiye kuryama ubyutse se cyangwa se ikindi gihe uri ahantu hatuje byagufasha. Ikindi kintu gituma umuntu adasinzira
ni ugufata ikawa yo ku mugoroba. Ubundi gufata itasi y'ikawa mu gihe cyo kuryama si igitekerezo kiza habe na gato. Ese waruzi ko burya ikawa imara mu mubiri w'umuntu kuva ku masaha 3 kugeza ku masaha 5. Burya kimwe cya kabiri cy'ikawa nicyo gisohorwa mu mubiri muri icyo gihe twavuze haruguru. Ubundi kindi kimwe cya kabiri kikaguma mu mubiri. Ibi rero si byiza ku mubiri, niyo mpamvu gufata ikawa ku mugoroba igihe cyegereje cyo kuryama atari byiza. Nubwo rero ingaruka z'ikawa ku mubiri w'umuntu zishingiye ku buryo umubiri ubyihanganira, ingano umuntu yafashe cyangwa si imyaka, biba byiza kunywa munsi ya miligarama 400 ku munsi. Ubundi rero nyuma y'amafunguro ya saa sita ikawa kayigendera kure, cyane cyane mu gihe cyegereje cyo kuryama. Gusangira uburyamo nabyo ni ibintu bishobora gutuma utabona ibitotsi. Burya gusangira uburyamo haba ku bantu cyangwa se ku nyamaswa ni kimwe mu bintu bituma gusinzira binanirana, cyane cyane rero iyo uwo muryamanye wenda gona akakubyiga akaryama nabi cyangwa se atuma wumva udatekanye. Uko biri kose ntago biba bikenewe gutuma muryamanye, nubwo amakuple menshi ahitamo kuryama ahatandukanye bitewe n'icyo kibazo. Igihe rero gusinzira byananiranye kandi hari uwo muryamana ufite icyo kibazo, icyo gukora hano ari udukoresho dushyirwa mu mazuru bigatuma ijwi ryo kugona ridasohoka ngo ryumvikane, ndetse buryo no kwambara ikuteri zo mu mutwe birafasha cyane igihe kugona byafashe indi ntera kandi bituma gusinzira biba ingorabahizi. Ikindi kintu gituma umuntu adasinzira mu ijoro ni urumuri rwinshi, rwaba urumuri ruturutse mu kindi cyumba, rwaba urwa televiziyo cyangwa se ururi inyuma y'idirishya ry'icyumba uraramo, urumuri aho ruva rukagera hose rutuma umuntu atabasha gusinzira neza. Yewe hari n'abantu iyo urumuri rukora nk'isaha ibabyutsa, iyo rwatse bahita babyuka byihuse nta kuzuyaza. Icy'ingenzi cyo gukora hano rero, biba byiza cyane kuzimya ibikoresho by'ikoranabuhanga igihe cyo kuryama, byibuza mbere h'isaha imwe. Gusa igihe urumuri ruri guturuka ahandi hantu rutashira, biba byiza gushaka ikintu cy'umukara ukagikingiriza urwo rumuri. Ibi biba byiza ku bantu bakunda gukora ijoro bakaruhuka bukeye kugira ngo birinde icyababuza gusinzira. Ikindi gukinga urugi rw'icyumba uryamyemo bigatuma urumuri ruva ahandi rutakugeraho ni ingenzi. Kuba bishobokeye hari za mask zo gushyira mu maso bigatuma usinzira byihuse nta kikurogoye. Ikintu cya munani ari nacyo cya nyuma gituma umuntu adasinzira, burya ni ibiryo bizwi nka snacks. Ese waba ukunda kwifatira snacks nka slice, pizza cyangwa se chips mbere yo kuryama? Nimba ariko biri, ntuzatungurwe no kuba waryama bikanga ugasanga uri kureba mu gisenge cy'inzu bukarinda bucyo kiri maso. Burya kurya amafunguro menshi akungahaye ku binure ndetse na proteine igihe wegereje kuryama bituma igifu gikora cyane kuko bitinda, bigatuma rero bigorana gusinzira ndetse bigatuma umutima ukora cyane bikomeye. Ibi rero n'ubundi bituma unabyuka ushonje kuko uko gukora cyane k'umubiri gutuma isukari mu maraso igabanuka mu ijoro. Icy'ingenzi cyo gukora hano rero ni ugufata snacks nkeya mbere yo kurya ibindi biryo. Nansoresha iki cyegeranyo nabagizegeho ibintu umunani wakwirinda ugiye kuryama ugasinzira neza. Bashimiye ko mwaneza amatwi. Nge nari Muhiri Jean Claude, ntiwibagirwe gukora subscribe.